Ubwiye Jaburani ngo mbanguke hano, birihutirwa. Kanjani attention yakho, Jonas? None se ni gute wagombaga kuza kuntega amatwi ibiki bijya mbere? Go. Sathumela umfazi wakho ama-divorce. Icyumweru gishize woherereje umugore wawe impapuro za divorce ngo agusinyire mutandukane. Bengingathini? Umva, birahagije. Yini wena kumina? Ngani? Uribuka amagambo wambwiye? Nakubwiye ngo iki? Wena kumina you're not going to that stupid anniversary. Warambwiye ngo ntabwo uzajya muri biriya birori bye by'ubugoryi bya anniversaire. Njena. None wabigiyemo, ureba icyabaye. Ya, kwanza- Waragiye ntiwagaruka. Angalanjwa. Ibiki bijya mbere, Jonas? Ekhaya. Natashye mu rugo rwanjye. Umgamo. Njya kureba umugore wanjye. Ho! Umugabo ntabwo yinginga agaca ku ruhande. Leyo manje. Ese ibi nibyo tugiye kujyamo? Face. Ni ukuje kumbwira amaso yanjye. Thuba bengazi ukuthi mina nawe Iyo nza kumenya ko bizarangira uhindutse ukamera gutya, beke ngiyiqale mina nawe le. ntago nakabaye narwaye amahirwe yo gukundana nawe. Phela manje Utangiye kwitwara nk'umwana. ula emsebenzini wami. Sinkigira amahoro mu kazi, utangiye kujya umpamagara mu kazi unesha umutwe. Ongitshela. Umugore amufata hasi hariya aramukanda, ambwira. Le nto yenzayo. Ibyo urimo urabizi? Huh? Eh, amufashe hasi. Njani, wenzani? Ukora ibiki? Ngifuna ukulahla yonke into engikwenzelayo. Ibintu byose ngukorera mu buriri urashaka kubyirengagiza, ibintu byose naguhaye nimba ari ibiki? Bendewula, ngikhuluma nawe. Nsubiza, niweho ndi kubaza. Ufuna ngithini? Ese nkubwire ngo iki? Subiza, twasize hagiye gushya. Uriya mugabo ariko urumva ko uriya muntu nta kindi avuga yamumariye, wenda avuga ati inama nakugiriye ma ibiki, uri kumubwira ngo ibintu byose nagukoreye mu buriri, nta kindi afite cyo gutanga usibye nyine. Kodwa nje into ebengiyifuna mina ukunika uthando lonke. Naguhaye urukundo rwanjye rwose, urabyibuka? Umuntu wrong. Urangije uhitamo murumuna wanjye. Sikhebera sisendawo. My fault. Uvuze ngo uri indaya yo muri ofisi yacu. Umvisha ariko inyuro ziba zihari, ati naguhaye urukundo urarwanga, ujya kuryamana na murumuna wanjye, none ubu ngubu twese turakuzi nyine. Ati ubu ngubu uriya ndaya bita ngo niyo muri ofisi. Buriya hari abantu baba bitwa ngo ni indaya zo muri ofisi, biba bizwi ko mu kigo nyine hari umukobwa uryamana n'abayobozi gusa, cyangwa umugore aryamana na boss, akaryamana n'abamaneja, akaryamana n'abayobozi bose kugira ngo agumane akazi, agume ahembwa neza cyangwa se.